Isomo ryo mu gitabo cy'Imukamisiri. Ku musozi wa Sinai, Musa ageza ku mbaga amagambo y'Uhoraho ababwira ati: "Dore nohereje umumarayika imbere yawe kugira ngo akurinde mu rugendo, maze azakwinjize mu gihugu naguteguriye. Witonde kandi wumve ijwi rye, ntuzamubere intumva kuko atakwihanganira igicumuro cyawe ubwo ambereye mu cyimbo. Naho niwumva ijwi rye ugakurikiza ibyo mvuze, nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe. Umumarayika wanjye azakugenda imbere." Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho yategetse abamarayika be kukurinda mu nzira zawe zose. Umuntu utuye aho usumba byose yibera, yikinga mu gacucu k'ushobora byose. Ndabwira Uhoraho nti: "Uru buhungiro bwanjye n'inkunga yanjye, Mana yanjye ni wowe niringiye." Uhoraho yategetse abamarayika be kukurinda mu nzira zawe zose. Ni we uzakugobotora mu mutego w'umuhigi w'inyoni, anagukize icyorezo kirimbura imbaga. Azagutwikiriza amababa ye, maze uzahungire munsi y'amoya ye. Ubudahemuka bwe ni ingabo n'umwambaro w'intamenwa. Uhoraho yategetse abamarayika be kukurinda mu nzira zawe zose. Ntuzatinya ibikura mutima by'ijoro, cyangwa umwambi uvumera wo ku manywa, icyorezo cyubikiye mu mwijima, cyangwa icyago kiyogoza ku manywa y'ihangu. Uhoraho yategetse abamarayika be kukurinda mu nzira zawe zose. Icyago ntikizagushyikira, n'icyorezo ntikizegera ihema ryawe, kuko yategetse abamarayika be kukurinda mu nzira zawe zose. Alleluia, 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 alleluia. Bamarayika ba Nyagasani mwese, nimusingize Nyagasani. Nimumuririmbe kandi mumurate ka ryose. Yesu nabane na hamwe nawe kandi muhorane. Amagambo mwivanjiri ntagatifu kuko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa begera Yesu baramubaza bati: "Mbese ubona ari nde uruta abandi mu ngoma y'ijoro?" Ahamagara umwana muto amushyira hagati yabo, nuko aravuga ati: "Ndababwira ukuri, nimudahinduka ngo mumere nk'abana, ntabwo muzinjira mu ngoma y'ijoro."
wicisha bugufi wese nk'uyu mwana wo niwe usumba abandi mu ngoma y'ijuru. Wakira neza umwana nk'uyu ari njye agirira ni njye aba yakiriye. Nimwirinde kugira uwo musuzugura muri abo bato. Koko rero ndabwira ko mu ijuru abamarayika baba badahwema kureba uruhanga rwa Data uri mu ijuru. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Urasingizwa Kristu. Bavandimwe, mu kuzirikana umunsi w'abamarayika barinzi, ijambo ry'Imana ryongeye kutwibutsa ibyo biremwa byaremwe n'Imana bigizwe na Roho Nsa b'amarayika barinzi mu murimo bakora bakaruko kutwitaho, bikaba bigaragaza ineza y'Imana, bigaragaza ubuntu bwayo. Duhereye ku byanditswe bitagatifu duhamya ko Imana ari umuremyi w'ijuru n'isi. Imana yaremye ibiboneka ndetse n'ibitaboneka. Mu biremwa Imana yaremye harimo n'abamarayika. Guhamya ko abamarayika ari ibiremwa by'Imana ni ukuri kukwemera. Duhera ku byanditswe bitagatifu kuko ari ibiremwa bigizwe na Roho Nsa tudashobora kubona n'amaso yacu. Ariko ijambo ry'Imana rigaruka kenshi kuri ibyo biremwa. Ni Roho Nsa twabagereranya n'abantu, abantu bo bakaba bafite kamere muntu. Yego, umuntu ni roho ariko ni n'umubiri. Abamarayika bo nta mubiri bagira. Nubwo mu kugerageza kuberekana twifashisha ibishushanyo tuberekana nk'abantu, ariko ni Roho Nsa. Kuko ari na Roho Nsa nayo mpamvu abagomeye Imana babaye babi ubuziraherezo. Hakaba n'abamarayika beza, harimo abo ngabo baturinda, harimo abamarayika bakuru. Twahimbaje umunsi wabo ku itariki 29 Nzeri, aribo Rafayeli, Gaburiyeli na Mikayeli. Uno munsi rero tugahimbaza abamarayika barinzi. Tumvise mu isomo rya mbere igitabo cy'Imukamisiri, Uhoraho abwira umuryango we ati, nohereje umumarayika imbere yawe kugira ngo akurinde mu rugendo Mose azakwinjize mu gihugu naguteguriye. Iri jambo natwe twaryakira, buri wese akaryakira yumva ko Imana imurinda. Imana yamugeneye umumarayika kugeneye umumarayika wo kurinda, kuko uri mu rugendo rukuganisha mu gihugu Imana yaguteguriye. Icyo gihugu akaba ari ijuru. Urugendo rwacu hano ku isi Imana yaraturemye kandi ihorana natwe, ntabwo yadutereranye. Ihorana natwe mu buryo butandukanye, no muri ubwo buryo bwo kuduha, kuba yarahaye buri wese umumarayika kumurinda, kuba hari ibiremwa bitwitaho. Kuko bimenya byose no mu bwenge, kenshi abamarayika banaturira ku buryo butandukanye muri uko kuturinda kutagwa mu bishuko no kudufasha muri iyo ntambara turwana na roho mbi. Mwifanje naho Yesu aravuga ku bamarayika b'abana bato b'abato. Abato Yesu atubwira mbere na mbere abo ngabo biringiye Imana, duhereye ku mwana mutoya. Umva ko ababyeyi cyangwa abamurera bamushoboreye byose. Ifanjira none iraduhamagarira kuba nk'abana bato, atari ugukora urwana, ahubwo kuba umwana muto, kurangwa n'uko kwiringira Imana, kumva ko Nyagasani adushoboreye byose.
kubaho twumva ko turi mu biganza by'Imana. Imana itwitayeho. Yesu anakanavuga kuba marayika. Twongera guhamya nyine ko ijambo ry'Imana ribavuga koko bariho abamarayika baturinda batwitaho. Ibyo bikaba biranga ubuntu bw'Imana. Imana yaturemye ikaduha ubuzima, ikaturinda, ikatwitaho mu buzima bwacu bwa buri munsi, itugaragariza ineza yayo, ihora itubwiriza kwirinda ikibi ngo tugakora icyiza. Koko rero dushimira Imana. Imana yategetse abamarayika be kuturinda mu nzira zacu zose. Duhore dutega amatwi ijambo ryayo. Duhore dutega amatwi umuvandimwe utugira inama. Dutega amatwi umutimanama wacu tubwiriza gukora icyiza, kandi n'abamarayika bahora baturinze. Marayika nahawe n'Imana ngo ndinde ibyigisho by'Imana, ngire inama, undinde, untegeke. Amen. Nyagasani Yesu, nabane namwe. Nawe kandi.